Alo. Eh. Rero hobe hobe. Yes. Imbwa yanjye, sizi ko mfite imbwa n'ipusi se? Cyarakuriye. Oya, oya, hari ukuntu nyine nari nabatije imbwa yanjye. Kubatiza. Kubatiza. Baba. Hanyuma Shambona ziranishimye kabisa. Data we. None se nazo nyine ziba zigomba kuzajya mu ijuru. Kutetse se ako. Oya, nibyo nze kohereza amafoto. Ibyo nuko ariko se zijya mu ijuru zitibuka wowe. Niyo mpamvu nyine n'imbwa zanjye nazo ziba zigomba gukizwa. None se zikumariye iki? None Amashimwe wataye ubwenge. Yesu we, Yitwa Dida ngo yitwa nde? Yitwa Zingahe? Mfite imbwa enye nkagira n'ipusi ebyiri. Ntuzimfasha se? Zigufasha iki? Zimara irungu, nkumva ndishimye. Ntabwo zansuzuguraga, ariko nyine imico mibi zabaga zifite nyine zahise zishira. Imico mibi se ni iyihe? Nyine nka gutya gukomoka cyane aho bidakenewe, ibintu nk'ibyo ngibyo. Baba data we, none ziriryamira zigaceceka. Ziriryamira nyine zabona nk'ikintu nyine kiri bizarre, wenda nk'umujura cyangwa abantu bari bizarre, nibwo zimoka. Inzi ziratuje pe, ziratuje. Ubona nyine Zibatirije. Nagiye nyine, nagiye mu mazi nzishiraho nziwane. Amazi. Barasaze ntabwo bibaho. Graba nakubeshyaga, nabyo nakoze.